Ndabibutse umunsi wanze kwira, ndabibutse umunsi wakomerekeje imitima ya benshi. Reka mbibutse umunsi wari mubi, reka mbibutse umunsi twese twikanze. Uwo munsi mbibutsa ni umunsi utazigera wibagirana mu mateka y'abavandimwe, inshuti, abana ndetse n'abuzukuru ba Pastor Mashasha Ndindi Rusakana. Hari tariki 14 z'ukwezi kwa 9 2018. Uwo munsi nibwo twabuze umubyeyi wacu twakundaga, wari umunsi ubabaje. Wari umunsi ubabaje, wari umunsi uteye agahinda, wari umunsi muremure, wari umunsi w'amarira. Uwo munsi nibwo twabuze uwo twakundaga. Nguwo umunsi wadutwariye umubyeyi, nguwo umunsi wadutwariye umujyanama, nguwo umunsi wadutwariye inkingi y'umuryango, nguwo umunsi wadutwariye intwari y'umuryango. Uwo munsi mvuga ni umunsi utazigera wibagirana mu mateka yacu. Mubyeyi twakundaga, ntituzakwibagirwa kuko wagiraga ibikorwa by'indashyikirwa. Ntituzibagirwa ubutwari wagiraga, ntituzibagirwa ineza wagiraga, ntituzibagirwa inama watugiraga, ntituzibagirwa ibiganiro twagiranaga, ntituzibagirwa ubuntu wagiraga, ntituzibagirwa amahoro wagiraga, ntituzibagirwa umwete wagiraga wo gufasha imfubyi n'abapfakazi. Ibyo byose ntituzabyibagirwa. Si ibyo gusa, hari n'amateka bamwe twumva ariko tutabayemo. Batubwiye yuko muri za 60 ashitse mu Bibogobogo bahungutse bavuye Ibaraka, sogokuru Pastor Mashasha Ndindi yafatikanije na sogokuru Pastor Gaperainus w'Abasinga hamwe na Pastor Bishekerwa nibo bubatse urusengero rwa mbere mu Bibogobogo. Mu by'ukuri ibyo turabimushimira kandi tuzahora tubimwibukiraho nk'abanyabibogobogo.